Noneho dore uyu mugabo Tuyisenge na madamu we ni barumuna banjye, nibahaguruke mubarebe. Dore uyu rero nawe ni murumuna wanjye unkurikira, muri kureba tudasase. Noneho rero bashiki banjye bari hano ni benshi, mwese ko muri uru ruhande nimuhagurukire rimwe, mwese muhaguruke, mwese mwese, muhaguruke mwese. Ngira ngo muri kubareba, muri kubona ibintu atari byiza. Noneho rero bakuru wanjye ngaba uruhande rwose, aba kuba ndi hano nibo, kuko nta kintu nakora tutamanje kuganira. Nibahaguruke mubarebe. Ubwo rero mu ncamake nk'uko Mukodemu abivuze, ngira ngo abantu banjye urababonye, ngira ngo urukura ko mfite umuryango munini hano muri Uganda. Ubwo rero mu ijambo wavuze nagushimye. Ubwo ndi kugira ngo umunsi uzafata akabando ugasubira mu gihugu cy'u Rwanda, ngira ngo ubonye ko ntari njyenyine, ko mbese ndi kumwe n'abantu ngaragiwe. Kandi umunezero mfite uyu munsi ni nk'inshuro ya kabiri nongeye kunezerwa. Mperuka kunezerwa cyane umunsi nari ndi kumwe n'uyu nguyu turi kugenda gutya. None nongeye kwishima uyu munsi cyane bikaze, kongera kureba bakodomu banjye na mukecuru n'umusaza, niyo bwose atabonye imbaraga zo kuhagera, ariko dore abasaza ngabo nibo basaza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ndishimye cyane, ndishimye cyane, mbese ngewe naviriyeyo mu ijambo ryanjye nk'umuntu wampaye umuntu tukaba tubanye neza. Ndabatumye, mbemereye inka muzayishirira umusaza. Muzayishikirize umusaza, mumubwire uti abana banyu baguhaye inka, ujye urakama unywe amata dore ko ushaje. Ijambo ryanjye ni iri. Arakoze waduteranyirije aha ngaha, kandi koko mu bigaragara mwumva ko ni intwari, si byo se? Ni intwari, ntabwo wari ikigenzi ko amagambo avuze arakomeye cyane, si byo se? Aragize ni ukuri. Ubundi muri rusange tuba dukwiye kunezerwa iyo ugize amahirwe ukagira umubyeyi rwose bakaza kugusura, akaba ariho nawe uriho, nta munezero uruta uwo nguwo. Ubu rero natugushimiye rwose ukuri mu joro, kandi mubyare murere kandi muhinge mweze, ibintu bije kugenda neza, ngo urugo abantu bazajya bagiramo bagakora iki, baje barunezererwamo. Urabyumva neza? Hari ikintu gito buriya bafataga mu Rwanda kugira ngo uko bavuze buriya rero noneho uzi ko nyine umuntu ntabwo yemera, ariko ku kimwe cya kabiri cy'itike nzakora icyo kintu gihe gitondo. Mwemereye kimwe cya kabiri. Amin, amin. Reka narabanye. Nuko nuko. Kugira ngo muri kumva. Twabyumvise nuko nuko. Ahandi batwira amazi twiriye.